Hello, hello guys, nize kumeze neza aho muri hose. Ni muri mushyashya n'inge ni kwacyusa edusi. Imunsi giye kurebera hamwe ibintu bitanu umuntu w'umusirimu atakagombye kugenda akora hehe mu muhanda. Muntu wanjye, nshuti yanjye, mukunzi wanjye. Nimba si ko ibintu wajya kubikora, uvuga ko uri umusirimu, ndakwinginze ngo ubireke. Kuko bigaragaza umuntu utari ki umusirimu. Niba utarakora subscribe ndakwinginze ngo uyikore, nurangiza ukore ku ruhande hariho akazogera ugakandeho kugira ngo nzajya na uploadinga video uzajya ubona ka notification kuko na uploadinga video. Tudatinze rero reka dutangire ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere nimba uzi ko wajya kugikora, kugenda uhindura ibintu ikintu kijyanye n'imyenda mu muhanda. Ugasanga wajyanye envelope ugeze hari imbere nko muri gare ukwemeye inkweto wari wambaye ushyize muri ya mvuro uhinduye inkweto mu nzira pe kigaragaza ikintu kitari iki kigaragaza ko utari umusirimu. Ni ugeze mu nzira urashyushye wari wambaye ikote uyikuyemo ufashe ishati yari iri muri bage urayambaye uhindura ikintu guhindura imyenda mu nzira bigaragaza utari umusirimu. Niba uri umusirimu yeranje nimba uri ahantu hari nk'ingo cyangwa yagiye ahantu hatuye abantu yeranje ubabwiye ati mwanije ahantu nahindurira inkweto mwanije ahantu nahindurira ishati cyangwa ikote bahagutize wambare usohoke ukeye aho kugira ngo ugende wenda mu nzira ukuramo urukweto rumwe umuntu akubwiye ati mu nzira ugende ufite urukweto rumwe mu nzira nugera imbere wongere wuname umva bigaragaza umuntu utari umusirimu pe kandi abizi ko abenshi turabikora cyane cyane igitsina gore dukunda kujyana niba twambaye inkweto za high heels ngo tukambara ngo tukajyana n'inkweto ngo turi buze kwambara ngo nyuma nimba watashye nk'ubukwe ugasanga wambaye inkweto za nyine inkweto zisanzwe ziciye bugufi mwajya nko gutanga nka gift aho ngaho mu bukwe ugasanga usukuramo za high heels zawe mu gikapu wambaye iki wambaye za nkwe za high heels mu bantu ugiye gutandukana abantu basigara aho ngaho basigara basiba umuntu bakakwibazaho ibintu byinshi cyane. Kugenda rero duhindagura imyenda mu nzira igitsina gore ndabinginze ngo tubicikeho. Abagabo bo nta kibazo umugabo avumva ava mu rugo yambariye ipantaro y'inkweto ziwe ikote rye niba atashye ubukwe cyangwa agiye ahandi akagenda gutyo. Ikindi ikintu kijyanye n'iki n'amarobe ugasanga uri mu nzira ugeze mu muhanda ukoze muri bage wese wireba muri miruwari wisize ramero urakomeje mucheza n'intara y'ibyiza tujye tuva mu rugo twitunganyije yewe ushaka kugenda uzi ko uri bwambare izo high heels utari buzishobore byibuza shaka ahantu tira wageti mu ntiza ahantu ntabwo bazanga pe ntabwo bazanga ariko bigenda uhindagura ibintu mu bantu uhindura imyenda uhindura amakote umeze nk'umuntu w'umusazi ntabwo ari byiza kugenda rero twamarira mu muhanda ntabwo bigaragara neza. Icyo ni iki cya mbere ugomba kureka. Ibi ni ibintu ndikubabwira ku bintu bitanu umuntu w'umusirimu atakagombye kugenda akorera mu muhanda. Icyo ni icya mbere turangije. Ikintu cya kabiri ni ugucira ahantu hose ubonye ahantu hose ugeze ugasanga ngo ugasanga ucire hariya ugasanga ucira n'igihe ucira ku muntu ukambwira gusoni kwa ko nyine abantu hari abantu badakomeza ibintu akikomeza aho hari igihe wacira ku muntu umva akabigira ibintu birebire cyane. Rero umuntu w'umusirimu ntabwo yakagombye rwose kujya agenda acira mu nzira acira haba ahantu hose abonye. Oya ihangane nimba ushaka no gucira ujya ahabugenewe ucire ihangane nimba ufite na papiye mushwari ugira ute uyiciremo ubike muri bage yawe nurangiza wikomereze ugenda ucira ahantu hose ubonye ntabwo ari byiza ntabwo biranga umuntu uti umusirimu. Aho usange wari uri kurya shikarete urayifashe uraciriye mu ntoki zawe uhise utahara hirya ntabwo ari byiza pe. Ikindi kintu cya gatatu ni ukugira ute ni ukuvugira kuri telefone umva mwari mwabona umuntu muri nko muri bisi nko muri shira umuteto ugasanga yavuze cyane ugasanga hari n'igihe arimo aranatongana ugasanga ari gutongana nyabo mu rugo ugasanga ari gutonganya n'umugore
ntangari byiza rero umuntu w'umusirima avugira mu telefone gato gakeya atabangamira na mugenzi wiwe bari kumwe cyangwa na bagenzi wiwe bari kumwe ugasanga umuntu bisi yayiteruye ugasanga mu muhanda alo ese bimeze gute umva wavuze bwenda kugukera cyane cyane uri gutambuka ku bantu bose bakagusega ntabwo ari byiza rero menya kuvugira kuri telefone gake ku buryo n'umuntu muri kumwe atamenya n'ikintu uri kuvuga nabyo ndabizi ko bizagufasha kuba umusirimu w'abantu bakakubaha n'iki akibaza ko uri muri shimi mute wibereye mu bibazo bya famiye yawe wumva ngo babirye cyangwa ngo babyihorere muri bisi yose bahita baseka kumenya rero kuvugira kuri telefone gake gake utuje nimba hari n'umuntu wakuvuze nabi nimba umuntu ushaka gutonganya ushaka guhikinyarwanda umva gerageza ugere mu rugo ugiye mu Rwanda ubibone kubimuha ariko wigenda utukana mu nzira uvugira kuri telefone uswa ni uvugira muri kuri telefone muri disi abantu ukababangamira abantu ukababangamira ukabura n'umundi muntu wamuhamagara akabura uko yitaba kwa wowe ibyo bintu rero ntabwo ari iby'umuntu w'umusirimu kandi ibintu ndi kubabwira bireba umuntu uwo ari we wese mu cyiciro icyo ari cyo cyose arimo ntabwo bireba abagore ntibireba abamama ntibireba abakobwa ntibireba abagabo twese biratureba muri rusange umuntu wese uko ahava akagira ibintu biramureba gucira mu nzira si byiza kugenda uhinda imyenda mu nzira si byiza kuvugira kuri telefone cyane ubangamira bagenzi bawe si byiza nabyo ikindi kintu cya kane ni iki kwiruka kuri bisi reba hari abantu ndabizi baba ahantu hataba bisi pe ugasanga bisi urabizi ko isanzwe ihaguruka saa moya na 25 nibwo iba ihagurutse wowe uhageze saa moya na 47 ugasanga igeze nka hari imbere wowe uri kugenda uyirukanka wambaye hahirizi n'akajipo urumva uri kugenda wirukanka washishikaye urumva ufite bag ya mashine rimwe na rimwe hari igihe gucika rimwe na rimwe hari igihe gukubita hasi kwiruka kuri bisi si ibintu by'umusirimu nimba uzi ko wakererewe ugasanga igusize tuza uhagarara aho ngaho utegereze indi nimba nta yindi naza tega moto iyo wakerewe ubundi nzi ko umuntu atega moto kuko bisi yagukereza dabo rero kwirukanka kuri bisi si byiza none ugasangane n'umuntu wo mu mashami ari kwirukanka kuri bisi akataje umva abantu bamwe barakureba bakaguseka rindira bisi yindi se tuza ugeze aho ngaho ikindi ni kugira ute kugera ku murongo ukarwana ugakubitana ugatukana n'abantu ngo ariko nguriya ngo ngwino ngwino ngo ushaka kunanga se ngo akumwingize ibiki nimba uri umuntu w'umusirimu rwose pe turabizi ko umuntu aba akeneye gutaha turabizi ko uba ufite inshingano ze nyinshi mu rugo ariko byibuza witukana n'abantu kuri bisi hari igihe usanga n'umuntu wibabariye umuntu uwo ari wese agomba kumubwira amagambo abonye ugasanga aragututse arakwandagaje mu bantu kandi uri umuntu w'umusirimu reka gutukana nawe mureke atambuke byibuza nimba bikubangamiye muri bisi abarimo abantu babishinzwe n'abantu baba bari aho bakuri imbere cyangwa bakuri inyuma baba babibona ugende umuhamagare agukemure ikibazo cyawe aho kugira ngo uri guterana n'amagambo n'umuntu udatinya kutuka umuntu uwo ari wese abonye ugasanga usebeje mu bantu kandi nta makosa urimo ari we uyarimo kwako iki kwako ikintu agutsindishije ari uko azi kugira ute kuvuga cyane kukurusha rero ibyo bintu ntabwo ari iby'abantu b'abasirimu ndabinginze ngo nimukajye mubikora ushobora kwambikora nanjye mva nanjye yakoze isaci nsanga hari bimwe na bimwe ngenda nkora nko guhindura inkweto kwisiga nk'akarabero mu nzira mva ntacyo bitwaye ariko maje kubimenya maje gukora isaci nahise mvuga ati wapi wayi note ntajya ahantu nkababwira ati munize iki ahangaha ntindura imyenda ngiye ahantu cyangwa nturirwe ntiwirirwe nababwira ati ngiye ahangaha munizi ahangaha niba uri n'ahantu bacuruza amake amatuwarete njyayo utire tuwarete uyishyure si igiceri cy'ijana ikindi kintu cya gatanu aricyo cya nyuma mva abantu banjye iki kintu kirambangamira kandi abizi ko hari abantu bagikora
hari n'abantu b'igitsina gabo kiyikora sinzi ko biba byakigendekeye kwikura ikariso mu kibuno kwikura ikariso mu kibuno si ibintu by'amasirimu mu bantu pe si ibintu by'amasirimu abe na gato ndabizi ko nawe ugiye kubikora bikubangamira icyo kintu rero si cyiza kugikorera mu bantu si cyiza iyo no kugikora n'ahantu batakore jya ahantu iherereye ubikore nturangize ukomeze inzira yawe ariko uzi ko n'umuntu umuri inyuma wakuri imbere ari kugenda yikura yikura mu kibuno yikura ntabwo ari byiza rero icyo nacyo si ikintu kiranga umuntu w'umusirimu ndabakunda cyane rero nahavuga muri uyu munsi irangiriye komeza ushyigikire usharinga inshuti zawe nimba uzi ko ari inshuti yawe yagendaga ihindura imyenda mu nzira igacira aho ibonye ikagira ute iyi video yimuhe umugengo hano tusaye dose yaje kuduhugura kuri ibi bintu dukora kugira turusheho kuba abasirimu imusharinge nimba wakunze iki kiganiro nimba hari icyo wigiyemo umpe like umpe na comment umbwire ati mumbwire n'ibindi abantu bagenda bakora muri comment ngiye ntawavuze mo hano ikindi wambukiranya kuri social media Instagram nicyusaye dusemeya nistori TikTok nicyusaye dusemeya nistori Snapchat nicyusaye dusemeya nistori ndabakunda cyane rero bye bye.